n'ikindi kintu imbere ko naba ari byiza gusura umuzinga usubira imbere usubira imbere. Uri rumba rikomeye cyane bigaragaza ko rifite ingufu. Na mpamvu yo kwikira iki na rumwe ko zose tuba tuzikeneye. Na urabona iyi ni kadi yuzuye ubuki bonye. Aho buri mwe. Kanda aho komeza kutumira n'izo kintu komeza kuzibona n'izo. Ni mpamvu bitakomeye ari ibintu biri mva ko ari ibintu bikomeye cyane ariko ngo urumva ko ari ibintu byoroshye cyane ndabona bitagoranye cyane ni ngombwa ngo umareho burundu burundu ubufunze bwose iyo byagenze neza ushobora kuvamo nk'ibiro icumi iyo wabashije gukuramo ubuki bwose ariko ubu ntabwo babashije kubuvanamo bwose guhoraho bagiye babisigamo hari naho kandi zitare zakarangije kubushyiramo neza neza Ebu, amın fırı, müştah.